Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si yasashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma nabazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu abafite ibyifuzo Imana ibere igisubizo kandi abarwaye Imana ibakize mu izina rya Yesu reka dusenge Imana Mwami Yesu urakoze cyane kuduha umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ngwino tuganirize kandi buri wese ugiye kumva ijambo rimufashe rimuhe imbaraga mu rugendo turimo tujya mu ijuru kugira ngo tubashe gukomeza tujya imbere kandi turushaho kugenda tuba beza nk'uko ubishaka mu izina rya Yesu amen. Tujye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya cumi umurongo wa 20 gusa kandi Yesaya ashira amanga cyane aravuga ati nabonwe n'abatashatse neretswe abatambaririje niyo jambo tugiye kuvugaho muri aka kanya. Iri jambo ni ijambo ryiza cyane twebwe twitwaga abanyamahanga ku isezerano y'Imana yagiraga na Aburahamu na Isaka na Yakobo ariko ku bw'amaraso ya Yesu twahinduwe abana b'Imana. Aya magambo ni amagambo Imana yakoresheje umukozi wayo Yesaya arayavuga aravuga ngo babwire ngo nabonwe n'abatashatse neretswe abatambaririje ubundi amahirwe yari afitwe gusa n'Abisirayeli nibo babashaka kubona Imana kuyumva kuyitetaho bari bafite n'abahanuzi bakozi b'Imana bavugaga n'Imana mbese Abisirayeli bari bafite umugisha udasanzwe ariko bageze aho bateshuka ku mugambi mwiza Imana yari bafiteho noneho bigomeka ku Mana bigometse ku Mana Imana iravuga iti ngiye ku noneho ngiye kwiyegereza abitwa abanyamahanga baze abari bo nkorana nabo muri iki gihe Abisirayeli bigize kuriya nabo binjire abanyamahanga binjire baze mu migisha y'Imana baze mu isezerano abanyamahanga babone amahirwe batari bafite abanyamahanga babone amahirwe batatekerezaga muri iki gihe bimeze gutyo Uwiteka akora ku buryo Abisirayeli bamenya yuko hari ikintu cyakozwe hari impinduka yabaye ko hari abandi bantu nabo baje kwemerwa. Yesu aravuga ngo nabonwe n'abatashatse abanyamahanga sibo bashatse Imana abanyamahanga sibo bafashe iya mbere ngo bashakishe Imana bashaka uburyo bagera ku Mana ntabwo siko byagenze ahubwo Uwiteka niwe wateye intambwe ajya mu banyamahanga ajya kubazana mu rugo. Uyu munsi twisanga ku munsengero ku za social media tuvuga Imana neza ntabwo tukiri abanyamahanga ku bw'isezerano rishya ryabonetse mu maraso ya Yesu turi abana b'Imana natwe abanyamahanga turemewe niyo mpamvu tuvuga Yesu turakeye turanezerewe mu mitima yacu harimo ibyishimo turanezerewe kuko Yesu yakemuye ikibazo cyacu twaje natwe mu isezerano ariko isezerano rishya ryakomotse mu maraso ya Yesu kuko twemeye Yesu. Uwiteka aravuga ngo
babwira ngo nabonye n'abatashatse ntabwo twashatse imana ahubwo niyo yadushatse niyo mpamvu iyo tuvuga ijambo gutya iyo tuvuga ijambo ry'imana buriya imana iba iri kugushaka imana iri kuguha invitation imana iri kuguha ubutumire ngo ngwino nawe mu isezerano ngwino mu maraso ya yesu ngwino kwa yesu ngwino nawe uve mu banyamahanga uze ubu bwoko ngo nabonywe n'abatashatse imana iri kugushaka mwene data iri gushaka kuza ngwino mu masezerano ngwino mu isezerano rya yesu ngwino mu maraso ya yesu ngwino kuri yesu ngwino ukizwe ngwino mu gakiza k'imana imana irashaka ko uyibona nubwo utari warayishatse ariko uyu munsi imana irashaka ko uza ngo nabonywe n'abatashatse hanyuma kandi ngo neretswe abatambarije ubu turi kwerekana yesu turi mu kukubwira yesu ntiwamubaririje ntiwigeze ushaka kumenya ibye ariko imana iri kuvuga ngo neretswe abatambarije ushobora kuba uri kumva ijambo ry'imana utarigeze wariririza yesu nta n'ubwo ushaka kugize ibyo kubaririza yesu ngo umenye ushaka kumumenya ariko uyu mwanya turi kumukwereka turi kukwereka yesu tunyuze mu ijambo rye uyu munsi ufite amahirwe mwene data cyangwa se wowe utaruzi yesu uyu mwanya ufite amahirwe yo kuboneka mu banyamugisha ngo nabonywe n'abatashatse ushobora kuba utarashatse yesu ariko uyu mwanya ushatse wamubona ushobora kuba utareretswe yesu utarabaririje yesu ariko uyu mwanya tukatuma kukwereka yesu iyi ni imigisha yabonetse ku banyamahanga batari bazi iyo biva n'iyo bijya batari bazi imana yo mu ijuru batari bazi imana nyakuri batari bafite igitekerezo ku mana ariko imana iri kuvuga ngo nabonywe n'abatashatse neretswe abatambaririje ushobora kuba utarashatse imana ariko muri aka kanya ushatse wabona imana binyuze muri yesu binyuze mu ijambo rya yesu mu ijambo ry'imana ngo neretswe abatambaririje ushobora kuba utarigize ugira ubushake bwo kubaririza yesu ndetse umupinga udashaka no kumva ibye ariko ngo neretswe abatambaririje uyu mwanya turi kukwereka yesu nubwo utamubaririje ariko turamukuzaniye turamukubwiye akira yesu mu bugingo bwawe ukizwe nawe winjire mu isezerano rishya ry'amaraso ya yesu hanyuma uhinduke umwana w'imana uzajya mu ijuru mwami yesu turagushimye ku bw'ijambo ryawe abo uvugana nabo batari mu rusengero hano simbazi ariko wowe urabazi hashobora kuba harimo abangaba bavuga hano ngo nabonywe n'abatashatse kandi neretswe abatambaririje abangaba bavuze uwangaha bakaba barimo kumvira ijambo ryawe yesu ndabakweretse kugira ngo bazane mu gakiza kawe kaboneke mu maraso yawe amenye ku musaruro guta nabo bahinduke abana b'imana bakizwe byambaje mu izina rya yesu amen abana b'imigisha mu izina rya yesu amen yesu niwe shuti yawe